retired captain wabaye mu ntambara nyinshi za FDL ndetse yabaye na signora muri biriya bihe. Reka noneho tumwakire mu byubahiro byawe, noneho abariwe duheraho mu bibazo. Fidele, ufata ijambo. Urakoze minister, umukasi na muhire. Reka mbanze mfate ijambo rya mbere ryo gushimira umutumirwa wacu Oxygen. Ndagukunda cyane, ntabwo ndavugana nawe ariko numvise ibiganiro bike kuri YouTube, nibaza uyu muntu ukuntaza ibintu bintu, numva ndamukunze cyane ariko mburaho umushakira yuko ntana contact nari mfite. Icya mbere ndagushimiye kandi uvuga ibintu neza unabizi yuko uri umushakashatsi. Njyewe mfite utubazo tugufi cyane kugira ngo uze kutunsubiza. Akabazo ka mbere kavuga yuko izi ntambara zose zabaye inyinshi zitiriwe abatutsi cyangwa abarwandofone muri Congo, gutangira ku ntambara ya FDL, intambara ya RCD, intambara ya SNDP, intambara ya M23 ya mbere, intambara ya M23 ya kabiri. Ni ukuvuga ngo intambara zose ziba muri ST, abandi bakongomani bano bandi bose batari abarwandofone bumva yuko turi bamenera b'intambara, turi abakunzi b'intambara, turabicanyi dushaka guhora twicana. Ese izi ntambara zose zabaye zigeza kuri M23 ya none, aho cause yarwanirwaga ishobora kuba yaragezweho? Nimba itaragezweho, eske ino ntambara duhe turwana kuri none irashobora kuba ariyo ya nyuma noneho izotugeza ku mutekano wa resolution ya conflit definitive zirimo ziba, kandi kugira ngo natwe tugire umutekano wacu uramze uzahoraho kugira ngo hatazasubira kongera kuba izindi ntambara? Akandi kandi ka kabiri, muri revendication z'ibibazo byose zateye intambara muri est, hari ikibazo cy'intera hamwe gikomeza kigaruka. Eske leta ya Congo ifite iyo volonté kugira ngo ibe yarangiza ikibazo cy'intera hamwe? Eske ifite ubushobozi, iyo capacité yo kuba désarmé no kugira ngo isubire iba rapatrier mu gihugu cyabo? Cyo ni ikibazo kindi cya kabiri. Nimba yes, niki gituma batabikora? Nimba ari no, niki kizokora kizokurikiraho mu gihe ibyo ngibyo zoba batabikora? Ikindi cya gatatu ni agreement cyangwa ibyo bintu bagiye baganira, ibyakozwe byinshi byari bya SNDP ari byo M23 nayo yakurikiyeho kugira ngo ikurikize, kugira ngo haze kubonekaho umutekano w'abantu, ari abaturage, ari impunzi, ari abasirikari, ari ubuyobozi, biriya byose. Ubu nyine hariho AFC. Eske nimba hasubiye kongera gusubira kubaho imishikirano, eske bazakomezanya na ziriya revendication za mbere za SNDP mu gihe hariho cahier de charge ya AFC, mu gihe M23 iri muri AFC hashobora kuba hariho n'indi mitwe tutazi amazina? Eske bizokunda kuko hashobora kubaho indi mishikirano mishasha, cyangwa bazovuga ati no mwese nimube M23 cyangwa mube tugendere kuri ya mishikirano ya mbere ya SNDP? Murakoze. Ububazo nubwo busa naho ari butatu ariko burashobora kuba ari bugufi. Urakoze cyane kandi ndagushimiye ku bintu byawe byiza cyane. Urakoze Fidele ku bubazo. Fidele, nanjye ndagushimiye cyane, merci beaucoup. Ubajije nk'amahe kabisa, très bien, c'est très de bonne question. Nasubiza? Yego rwose wasubiza. Namusubiza. Okay. Intambara ya naje kubyerekana muri expose nakoze, yaba kuri FDL, RCD, SNDP, nerekanye ukuntu leta yagiye itorpia tujuru yerekana ko ikeneye intambara, yariza ahantu ishobora gukora intambara ikaba. Donc icyo kuvuga ngo eske icyo kurwanira cyarabaye, ntago kigeze kiba, nta cyabaye. Okay, niba kitarabaye tse iyi ntambara yaba ari ya nyuma, ngira ngo twese niko tubyifuza kandi birashoboka, kuko abayihagarariye babaye muri ibi byose yamanyanga yose yakozwe, RCD bayica inyuma, SNDP bayica inyuma, M23 bayicenga, baraba perezida bihugu bikomeye ati mugende mu mwidezangaje ibibazo byanyu turabikemura. Kamaze kuba kangahe? Rimwe, kabiri, gatatu, kane. Bajya bavuga ngo kabiri ntikaba ku mugabo, none kabaye kane. J'espère ko hari isomo bakuyemo rikomeye cyane, kuko nta byubahiro bindi bakeneyemo muri FARDC biruta kubona ko icyo barwanira cyaba cyarashubijwe.
j'espère ko nanye numva ko ari ya nyuma byo nanye ndabihamya kandi ko twese tubyifuza ikibazo kintera hamwe ati se leta ifite volonté yo kuzihakura volonté yo kuzihakura yo ntayo ariko si Kinshasa gusa hari namahanga burya ari nyuma yabyo ça je n'ai pas peur de les citer ou France usko ou France burimo entre guillemets hari des lobbies zibamo zishigikira bura butegetsi bw'abatabazi bwabaye abo bita ba miterendien kandi hakaba ari ka influence bajya bagira nko muri parlement zabonangwa muri senat ugasanga hari twa droit de veto bagira hari abafaransa simvuga president Emmanuel Macron ariko ndavuga muri systeme yabo ko bo bagira ki systeme kimwe gikomeye gikururana kandi kijya guhurira ahantu runaka ugasanga batinye bamwe kubera bazagirana na alliance mu matora azaza ugasanga rutuntu twabogeze donc hari abafaransa bashigikira iyo rezo yayira leta y'abatabazi kuko ni nabo babahaye intwaro kuko bajya batinya tu munsi ibazo byabo byarangiye nabo bazashirwa mu majwi yo gushirwa mu ntuza mu manza bagakomeza gukurura usibye ko na Kinshasa ibyungukiramo iyo volonté yo ntayihari ariko abati se kubara patria no kuba desarma leta ya Kinshasa ntanga bigira ibyo tumaze kubibona uziko ingabo zose ziri hariya zose za FARDC ntabwo zirenze ibihumbi bibiri ziri kurwana hari kandi bose naba mercenaires n'abazalendo n'impamvu baje gushaka de guerre par procuration alors nibyo bihumbi bibiri usanga nabyo wenda nk'igihumbi 200 ni FDLR wenda 800 nibo ba vrai congolais urumva bamaze kujyamo urumva i force yo kuba desarma ntaye umuntu ushobora kuba desarma wose wabishobora niye M23 fashe hariya niyo seule solution ishobora gutuma MONUSCO iraba désarmité iri gukorana nabo brigade d'intervention yaje juste mission yayo kwa rukyo ngi désarmer les FDLR bara hageze bakorana nabo urumva le seul espoir isigaye kugira ngo ikibazo cya FDLR gikemuke nuko M23 yafata karakarere kagakontrola niyo yakemura ikibazo kandi si lontaka itari yagakontrola totalité ndakubwira ko u Rwanda ruracyafite ikibazo cya menace kineramwe ziri hariya ko naberetse ko bafite administration ikomeye nk'igihugu bafite president bafite chef d'état major bari bajitu niki bisatwe ubu babonye n'amafaranga menshi kisekedi yabahaye mwabonye ko yabonanye n'abayobozi babo Kinshasa banayimana bari Kinshasa bagasana izo teta Kinshasa nabandi tutavuza amazina bagi Kinshasa mu manama yahuriye nabo hanze kabiri New York na Washington azibura ya Brussels yahuye nabo ijya mu Budage yahuye nabo baba mu Budage ubwo urumva ko ya quelque chose qui se prépare no urumva rero iyo nama yamaze kugirana nabo kuyanwa gire volonté yo kubafata barapatrie no mvuga ati biyemeye namata kirango inukubesha n'ibyandi yo kuyanwa crise ikomeze donc seule solution yakemura ikibazo kinera mu makara karere nuko M23 yafata hari ahantu igafata Goma igakontrola situation igafata Sud Kivu igakontrola situation none ikazi neutraliza izisiga ikazira patrie voilà et atise amasezerano arakomeza muri revendication za kera nangwa cyo muri revendication za kera habwo ndi specialiste mu mategeko ariko muri geostrategie nge numva ko revendication za kera zisa nkaho zamaze kubatombe kadik kuko ubu revendication ninsha ubu hajemo nibya legitimite ya president kuko bavuga ati urareba ahantu M23 iri nta matora yahabaye kandi ni president avuze ati nta matora azaba muri Masisi na Rucuro ati nda decise si parlement yabivuze nuvuga ngo ntabwo yatowe n'abakongomani bose parce qu'il y a des territoires zitatoye kuko avuga ati bari sous contrôle ya M23 alors nuvuga ngo karakarere barimo ntabwo ubutegetsi bwa Tshisekedi juridiquement buri valide hari nuvuga ngo habaye imishyikirano yindi ntabwo ari akoro za kera gusa hazazamo n'insha zizaba zirebana n'ibintu bya legitimite y'ubutegetsi bwe ariko sinizera ko bazabigeraho kuko icyo abaturage bo bashaka no kugira ngo habe ubwigenge noneho ibibazo byo kwira za mixage n'ibiki bitazongera kuba biresakuza mu matwi y'abantu abantu bakeneye ko haba liberation totale none abaturage bose biyumvemo ko ari bazima iyi komisiyo yagombye gukorwa y'ubumwe n'ubwiyunge abari bo bayikora kuko leta yo ntabwo ishobora kuzabikora kuko nerekanye ko ibikoreshamo business ubwo yibonera amafaranga urakoze Fidel
urakoze cyane kabisa nagira ngo noneho Fidele yumvishe kandi yagukurikiranye neza mbibutse ko iki kiganiro kirabura iminota 45 ngo gisoze kuko kirarangira saa 11 za hano dufite abantu navuga ko ari batatu hejuru ndasaba ntihagire umuntu ukoresha iminota irenze 2 muri iyo minota 2 Top Kivu arasubiza hanyuma turaza kuguhereza indi minota 15 yo kugira ngo abantu bakomeje kubisaba cyane yo kugira ngo wongere udusubiriremo niba bitakugoye kubyerekiranye na byerekiranye naho na kiriya gice cya Noro Kivu umutungo gishobora kuba gifite n'abaturage bashobora kuzagitura kuko ngo wagibigarukaho ariko abenshi bongeye kubikenera yuko uramutse bemereka bivuga nko muri 15 minute niba urusimbuka byaba ari byiza rero reka dukurikize aho wazamutse mbere reka dufate Kevin Muruta muri make igitekerezo cyakunzwe n'abantu benshi hano kuri muri za murandasi cyangwa se ku mihanda nkuko abasore babivuga ikintu cyo bita Congo itire yego rwose nicyo ngicyo reka none twakire abandi ubwo ni Kevin Muruta warugezweho bwana mini oxygene we ibihe byose abahari abahari rwose Kevin Muruta uratwumva Yes ndabumva neza murakoze cyane muranyumva Turakumva Kevin murakoze cyane nagira ngo mbashimire nange mu byukuri kuri iki kiganiro cyane cyane oxygene kuri detail yatanze zumvikana neza nagira ngo uko yabisobanuye neza M23 ihari kuko habaye amasezerano hagati ya leta na CNDP igeze no gukomoza avuga ko General Rankunda yari afite vision mu byukuri igaragara kuri kariya karere nagira ngo numve commentaire ye kuri stati ya General Rankunda uyu munsi kuko ni umuntu ibyo byose tutakwirengagiza mu bintu biri kubaho uyu munsi ndibuka neza umwaka niho muri za 2012 hari cyangwa na gatatu leta y'u Rwanda yigeze ivuga ati ngo twamukuyeho kugira ngo turebe ko amahoro aba ariko ntiyabaye nkibaza se ko hari ibikundi byagiye bijya mu Rwanda bikongera bigasubira kwiyunga na bagenzi babo ariko we agasigara ese nagira ngo numve commentaire yawe cyangwa se analyse yawe kuri stati ye nk'umuri leader kame uzwi muri aka karere murakoze cyane nako ngako nendaga kuvugaho oui Kevin urakoze cyane ku kibazo cyawe muranyumva ndakumva neza turakumva neza cyane turakumva statiye ni numukongomani ntago yigeze ihinduka kandi numukongomani ukunda igihugu cye kandi kugeza ubu ngubu ntabwo Kongo yo kumwakira yari yaboneka umunsi Kongo yabonetse yo kumwakira ngira ngo birashoboka uziko biriya byamukijije cyane kuba yararinzwe hariya byamukijije peine de mort Kabila arashatse kumukorera kandi kugeza n'ubu ngubu urabona ko n'abandi basirikari bahari ntibabayeho ntako babayeho sinibaza rero kumva General Rolayisa Kinshasa kugerayo uko byagenda Kinsha Kongo yo kumwakira niboneka iramutse ibonetse n'ejo nizere ko ashobora kugeramo afite umutekano usesuye sinibaza ko nawe ushobora kumva ngo yaje yagiye makara nangwa ngo bamukubise peine de mort nk'ukuntu bayigaruye kuko niyo Kinshasa yashakaga kumukorera umunsi rero Kongo yabonetse yashobora kumwakira twizere ko azageramo kuko kuba aho ari ntabwo bimubujije kuba lidere nk'uko asanzwe ariwe urakoze yes ibintu byumvikanye neza cyane mu DM mfite ikibazo cya Chantal yavuze ati network yanjye yanze please say thank you so much to Oxygen wish to meet you one day ati ndifuza kuzaba bonana namwe umunsi umwe uyu Chantal no murundi kazi bwana Oxygen my question is ikibazo ngo ni giteye gutya
First ubabwire congratulations to intare ku ntare za Sarambwe nuba ngo isabukuru nziza ku ntare za Sarambwe ikibazo cy'ambere kubera iki M23 idashobora gutahana impunzi zishaka gutaha volontairement cyane cyane ibunagana cyakabiri kubera iki nkunda adashobora kuza agasanga abandi ku rugamba ndumva icyo ngicyo cyo mumaze kugisubiza mu buryo bwa politique if not ni kubera iki ari imbogamizi zatuma ataza ku rugamba murakoze ni kibazo cya Chantare ubwo mubonye akanya mwaza gusubiza abaga ikibazo cy'impunzi impunzi twabivuze ubushize impunzi hari abantu ibyo bita retour volontaire umuntu yari impunzi ushobora kuri muri Amerika ukavuga ati buhunzi bwanjye ndaburambitse nsubiye iwacu Masisi repartiment volontaire rapatriement volontaire ntabwo Amerika yakubuza ntabwo u Rwanda rwakubuza Uganda ntiyakubuza iyo ni ya mbere ariko rapatriement yose irenze abantu babiri igomba kuba organize alors kuba organize hari nzira bicamo ni entre ni tripartite ni igihugu wahunze mwahunze ni igihugu cyabakiriye na HCR ibyo byose rero biracyari mu nzira baherutse gukora inama ya kabiri kandi u Rwanda rwarayitabiriye ukuriye immigration yari ahari muri Kenya n'ukuriye immigration ya Congo yari ahari na HCR biri mu nzira Kinshasa nababwiye ko ariyo n'ubu yatinze iyo yohereza plan strategique yantuza yo kwakira impunzi ntabwo byari kubuza HCR n'u Rwanda kubiyorganize ariko kubera Kinshasa itari yayitanga kandi u Rwanda ntirwabafata ngo rubazanye ku kingufu ibibaye nayo ni violation kandi u Rwanda rukunda amategeko bababaza ati se abo bantu mubajyanye hehe nayo makosa ntiyayakora bisaba kuba bose bari kumwe muri iriya ntuza plan d'engagement yakozwe 2010 irindiye plan strategique ya Congo kugira ngo iyuzuze kubihereza rero M23 ni organize M23 kugira ngo ibiorganize bisaba kuba ifite nayo leta iri national quelque soit ahantu bayobora hose ubu leta bagifite ziracyari leta z'agateganyo icyama au niveau na local bafite administration iyo wa registre des affaires courantes ariko surumva nk'uburi administrateur wa ntuza wa uri abashizeho irucuru urumva ati bamuzana ibihumbi ijana by'impunzi zitahutse eske afite moyo yo kubakira eske ari logistique yo kubakira gira ngo icyo kiyo kiracyari ariko M23 imaze kugira ahantu iyobora ifite leta ifite finance kuko nara nta finance bafite imipaka ntabwo bishuza nta duane bafite nta hosese bafite nta ki bafite urumva ibi byose ibyo bose bakora ni ubwitange buri muntu nta muntu uhembwa none urabudahembwa ugiye kwakira ibihumbi ijana by'impunzi ubizanye abo bantu voilà je pense que yaba ari trop tôt parler de ça ngira ngo nukurindira gatoya kureba niba hari evolution izaba hagati ya tripartite Kinshasa Kigali HCR nangwa kureba niba M23 ishobora kuba leta ifatika ifite imbaraga ifite ubushobozi ikabiorganiza kuko impunzi yo zije haba le centre d'accueil izo centre d'accueil umuturage bamushiramo bakamurisha hari gihe gitangwa bamusiporta nka muri affaires sociales harangiza bakamuhereza le frais d'intégration le frais d'intégration muri famille umuryango hariya ntabwo wabura kumuhereza amafaranga yo guhinga nibura ibirimo bibiri ugomba kumuha imbuto ugomba kumuha isuka ugomba kumuhereza umupanga kuko ni agriculture iba hariya niyo source ya economy nangwa niba adashoboye guhinga ukamushakira akantu ashobora gutangiza ubucuruzi ngo multiplier par 100,000 personnes yo budget je ne pense pas que M23 ifite kuko twamaze ngo ko makuru dufite nta resource ni zimwe bafite urumva rero ko iyo risque kugira ngo bayifate umutekano urahari ariko kugira ngo ibahereze ubushobozi bwo kugira ngo batangize babugoye icya gatatu ni muri retour y'ibyabo est-ce que ibyabo kubisubiramo ku kingufu ntiyabatena yantambara tena
y'ikibazo umuntu yarahunza amaze 25 hans umurima we wamaze kuba okipe n'undi muntu leta ya Kinshasa yarawumuhaye none uyu munsi azi ati wa muntu we uvemo twebwe nka M23 turavuze ngo vama akavuga ati none leta ya Kinshasa yawumuhaye ariko iyo ntambara urumva atayi no kuzana ati na kanyarwanda none ya indi imihoro ya terrible tout ça je pense que bakibitekerezaho comment la gestion ya restitution ya mabien ya bantu bahunze izagenda est-ce que hazaba ni commission ya bijera nangwa bazabahereza insimbura ibyo byose bigomba kuba etudier je pense ntago twabave bakore mu 23 tabacyuye comme ça il y a beaucoup de choses encore à faire je pense on doit lui donner encore du temps babitekerezeho niba bishoboka n'anatanda ko tumenya Kinshasa Kigali tripartite nayo izagendite iyo niyo commentaire nashira kuri icyo kibazo murakoze bwa oxygene ndagira ngo uwo bita African boy ya tubaje yabaje ati ngambariza top kivu niba muri ari amasezerano ya CNDP yari yagiranye na leta ya Kinshasa haba harimo ingingo ivuga ku bintu bya federalisme ko buri ntara ko buri ntara yakwigenga ni ikibazo cyabajwe no bita African boy utabashe kubona uburyo yazamuka mu gitaro bagisubiza reka twakire nsengi nawe nsemetra nsengi uratwumva minister ngira ngo ni sake ari wore ariko nta cyo reka dukomereze kuri nsengi ndabashimiye minister nabagufashije kuyobora ikiganiro ndashimira cyane top kivura mu ndabumva ndabumva Okay. Ariko arumbono wakize nkaho parler kuko ndi kubona retour. Reka tumutinge n'insengi ifite mama. Ndabashimiye. Singa ifite mama iko. Ndabashimiye minister nabagufashije kuyobora ikiganiro. Ndashimira cyane speaker umutumirwa oxygene. Ubwo bwa mbere mukurikira numugabo ufite ibitekerezo byiza numuhanga iparle avec maîtrise et autorité nokuvuga ibyo avuga ababihagazeho ukomereza mu vandimwe reka mbijyanishe nihuse n'icyabajijwe tese agace M23 igice ntabwo ari agace imaze gufata no kugenzura gafite ubuhe bukungu oxygène yabivuze ari ku bukungu bwa mbere nubwenge kandi murabufite nari mere kuri oxygene namwe mwese nihuse rero icyo nashaka kuvuga oxygene yatugaragarije yaganiriye kuri iyi ngingo insanganyamatsiko y'imyaka 15 kuva M23 ifashe iryo zina ariko nagira ngo mbijyanishe nuko akarengane muri Congo ku banyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda kamaze igihe kirekire cyane M23 yahagurutse kugira ngo ikarwanye gafitanye isano rikomeye cyane n'ikibazo cy'amateka cyo kuba ababirigi abongereza n'abadage muri ya na conference ya Berlin barakatiyeho imipaka abarwandophone igice kimwe kikajya muri Congo abandi bakaguma mu Rwanda basangiye ururimi basangiye umuco barasa n'ibindi byose akaba ari cyo Congo iheraho ibavangura niba mu itegeko rya African Union kuva ibayeho yaravuze iti imipaka ntabwo yongera gusubirwaho intangibilité de frontières harimo ingingo ivuga iti le droit des peuples à l'autodétermination biri no muri déclaration universelle des droits de l'homme mumbabare nta kundi kuntu nabivuga nihuse mu kinyarwanda ariko mwabyumvise akaba ari cyo rero M23 irimo gukora fase yako karengane kabayeho fase y'amasezerano abaye igihe oxygene yatugaragarije amacenga n'amananiza yabayeho hari hame mu mategeko rivuga ngo uburenganzira baba buhari iyo bwubahirijwe n'ababishinzwe ni byiza ariko iyo butubahirijwe urabuharanira le droit secret par inaction nokuvuga frustration zigiye kirekire zabaye ku barwandophone ubuhunzi
kubabara n'ibindi byose kujya mu mahanga utarubuze gakondo utarubuze igihugu cyawe ibyo byose byarabaye ariko inkuru nziza ijyanye n'iryo hame naho M23 igeze ubu ngubu mukomeze nge ndabivuga nk'umunyarwanda mukomeze imbaraga za gisirikare kuri tere mukomeze imbaraga za politiki mukomeze imbaraga za diplomasi nihuse reka nunganire oxygene ku kibazo cyamubajijwe kintuza cyari amasezerano CNDP yagiranye na guverinoma ya Congo M23 ikayerita de facto mu rwego rw'amategeko de facto arababajije oxygene ati ese amasezerano acyafite agaciro oxygene arasubiza ati uko mbikeka sindi specialiste mu mategeko arasa naho yabaye kadike muvandimwe oxygene nagiraga ngo nkunganire kuri icyo ngicyo nk'umunyamategeko nk'umwavoka ayo masezerano aracyari valable ntabwo yabaye kadike ndetse na guverinoma ya Congo iramutse ibyemeye inzira y'imishyikirano icyaherwaho n'ayo masezerano hagakurikiraho izindi revendication hanyuma rero mu gusoza nagiraga ngo soze mbabwira yuko inzira murimo ntabwo ari inzira y'abateroriste ntabwo ari inzira y'abantu batoha amategeko igihe cy'akarengane cyabaye kirekire cyane murimo kwegzersa uburenganzira bwemerwa na Declaration Universelle des Droits de l'Homme yashyizweho na Loni yashyize imyaka myinshi cyane na Union Africaine Droit des Peuples à l'autodétermination ndabifuriza amahirwe ikindi mbashimira nuko nk'abanyarwanda tubabazwa nuko FDLR interahamwe zakoze genocide yakorewe abatutsi hano mu Rwanda zikomereza muri Congo kiracyari ikibazo gikomeye cyane kuri twebwe nk'u Rwanda nashimye oxygene ko yabigaragaje cyane minister muri space umukasi umuhire barabivuga FDLR iracyari in grand menace ku Rwanda ni ukuvuga ko ibyo mukora koze yanyu ifite byanze bikunze ikingira u Rwanda cyo tubifuriza na amahirwe n'insinzi murakoze murakoze cyane bwana Maitre Nsengi oxygene ikibazo cya mbere nabajije wacyumvishe ko wenda nsengiwe ni ukumushimira ndumva nta kibazo kigeze abaza usibye nacyumvise navuze ko kubera ntago twari ku exploiter koro yose uko ingana nini cyane yafata n'imisi muri ya koro ibya federalisme birimo ni nayo forme general Laura yari ya proposé Kinshasa kugira ngo kiriya gihugu kubera ari kinini cyane kibayejere muri federalisme byabyiza no muri constitution ba babishizemo usibye ko baje ku muri babitegura babishizemo ariko baza kubikuramo none bashiramo ntuza nani hari di forme bashizemo yo kugira ngo leta igifata yitanga retrocession ya 40% kuri recette za province sadi sigarane 40% indi none niyo 40% kuva babishyiramo yose barayitwara niyo mpamvu ubona ko province zose zirakenye donc udufaranga twose turagenda tukajya kurisha abadepite n'abasenateri muzimisharama afite 30,000 300,000 2,000,000 ya president de la republique donc nayo bagombye kubaha donc iyo muri forme ya ntuza ya CNDP yo general Laura yarateganyije muri akoro birimo leta ari yabyemeye ko iriya kiragihugu kigomba kuba jere muri forme ya federalisme n'ubu ngubu hari benshi hari platform nyinshi zikibireklama ariko abategetsi bari yakaragatsi koko Kongo iyoborwa n'amafamiye nka 500 gusa niyo yuze familia Kabila, familia Mobutu, familia Bemba Saolona, ni familia ya Lumumba, ni familia ndo na mafamilia nka 500 ya Liau, na mafamilia gusa ya Gatsiko, bajya bahinduranya gusa bakaba ba opoza, ubutaha bakaba ba majorite, voilà. Alors, bavuze ati igihugu kibe muri federalisme, baba batakaje iyo mitungo biba mu ma province yose, kuko federalisme ni eta indépendant. Ariko idepanda nyine na ntuza na national hakaba hari za droit batanga muri national ariko ibindi byose nka education santé ibya infrastructure bikaba gere localement ibaze rero amafaranga y'uro muhanda wo kuva Goma ujya Rucuru buri mwaka budget ya leta amafaranga barimo y'umuhanda Goma Rucuru ariko dr imyaka ibaye mirongo uramuhanda uherukamo
igipawu societe yitwa Andrade y'abadagi yashizemo 93 ariko manda yose ya Kabila ura muhanda bashiraga muri bijya leta ko bawushize amafaranga yo kuwukora ibaza amafaranga barya rero muri infrastructure imihanda ya mihanda yose yo kujya Kisangani imihanda yose yo kujya Bukavu ariko mujya mubona ku marezo sosio ko ni mihanda yangiritse ariko amafaranga asoka buri kwezi iyo gukorera mihanda muri bijya leta arimo alors federalism ibaye ibyo byose baba bitakaje kandi ntabwo bari tayari kubitakaza alors que yari formule nziza y'ubuyobozi Kongo kuyango ibwegereza abaturage uzi kuva Kisangani ituri ukajya gushaka passport Kinshasa passport bakayikwishyuza amadolari muri leta bavuga ko ari 99 dollars wagera Kinshasa bakayikwaka ku madolari 500 ayo ngayo ubuyibonye byihuse uba abari umuntu muzima ariko abandi ni igihumbi none ukishyura na billet aller retour y'ibihumbi 2000 kuyango ubone passport bikagutwara nk'ibihumbi 4 by'amadolari alors que mu Rwanda hujya kwa nyumba 10 akaguha nibarango araga papuro ibindi byose bikikora mu cyumwe rukabuka yibonye bitagusaba n'amafaranga arenga n'amadolari 40 nangwa 50 kubera ubuyobozi bwegereye abaturage donc federalisme umuntu umubwire ko yariri muri iyo accord ntabwo yose twayirangije uyu munsi ko ni accord ndende ifite ibisobanuro birebire c'était ça la vision ya General Laurent kwakira igihugu kandi yari vision nziza urakoze wabajije ku bya ekonomi ya kara karere sindi niba mbivanga na nangwa mbisobanura ukuntu nasobanuye AFC kara karere kayo none ndaza kuvuga en particulier aho M23 maze gukontrola ibihari ngira ngo ariko tubigenza waza kubigenza muri ubwo buryo ukabivugira muri cya gishinzwe cya muri ubwo gusoza ahubwo tukakira abantu bafite ibibazo Yes no akira kwanze bibazo none ndaza gusoza nsobanura iri territoire yose uko ingana n'ibintu birimo n'uduce ibintu nk'ibyo icyo nongera nuko ibyo icyo nongera nuko